Amazina yanjye ni Carine. Wakwibaza ngo ni gute umukobwa mwiza nkanjye byarangiye mbaye inzererezi ntagira aho ntaha. Nyuma yo kurangiza amashuri yanjye, naje kuba i Kigali kuko ariho nari nabonye akazi. Mbana n'inshuti yanjye Muhoza twiganye. Ndagiye mu kazi. Ego mana, ubuse aya masaha? Haracyari kare ariko ntabwo amasaha yafashe. Ko mbona wakererewe se? Oya, ni kare. Haracyari kare. Mugiye mu kazi. Ubuse ugiye wambaye gute? Nambaye nabi. Ego mana yanjye, yambaye nabi cyane. Gute se? Gusa urabona ibi bigutiya birareshya gute? Ubuse iki gipira? Ese ugira ngo nambare gute? Wambare neza, wambare akajipo kagera hano. Mini se? Akamini cyangwa akakabutura, Naca he? udukanzu tugera hano. Njye mba mbona gutya ari byiza. Reka reka, ahubwo ugenda unabikuremo. Eh? Ubikuremo. Birasha, I ntabwo Kigali nakambara. Ubwo se uhoze wambaye gutya i Kigali, ninde se wakureba? Nta mujama wakureba. Bashaka Mbese abantu si bambara bake? utuntu tugera hano. Aha Indi ngaha. ikagaragara. Nyine gatoya kagera hano. Cyangwa njye ntabwo ureba ukuntu mba nambayeho Ubuse gakeya. nayambara nkagenda mu muhanda? Maze ubu ngubu nambaye neza. Jya ugerageza wambare Bishobora utuntu ni ukuri. nyine utuntu tukugaragaza neza. Sibyo, reka njye mu kazi, ibyo bintu ntabwo Umva, nabibasha. turabyumvikanaho, genda ndakubwira, Ntabwo sibyo? ari ibintu byanjye ibyo ngibyo pe. Nta munyacyaro n'umwe ubana. Umunyacyaro. Se biriya ni ibyo aba yambaye. Hayi. Reka nicyo ndumva nananushye. Mbese uriya mukobwa ni wowe usa kuriya. Umva, ni umwana nyine w'inshuti yanjye, ariko nyine wumve yarananiye. Uzajya umwambika ireba ikintu yambaye. Numva namubwiye ngo yambare neza akabyanga. Tuve mu magambo mubwiye ikinzanye. Hari abajama b'inshuti zanjye, umva harimo n'umujama nyine wavuye hanze. Kandi nyine barashaka ko dukora akantu ka house party, kandi man nawe ufite inzu nziza, rero sinzi niba wakwemera nyine tukazaza nyine Ariko mana. tugakora akantu k'agashow. Nanjye. Sibune twaza mu nzu yawe. Yego mana, gusa urumva nakanga. Tujye mu nzu. Abantu baba bafite n'amafaranga gutya, yego mana yanjye, ni ubushomeye mbisa. Nakundaga akazi kanjye pe. Muhoza ampamagara ndi mu kazi. Allo? Izi neza sha, sinakubwiye ngo ujye umpamagara Karine? Nawe urantita, shanga wambwira vuba dore ndi mu kazi k'abandi. Yewe, iby'abasore simbirimo, ahubwo ndagerageza ntahe kare mbazanira ibyo kunywa. Sawa, reka nsubire mu kazi k'abandi. Aha byaje kugera abakobwa bari bikozeho, sinakubwira ngo biteguye abahungu. Singira uburoti. Uyu mukobwa ibi yambaye ntabwo wambwiye ko ntari abashyitsi. Uyu nguyu se sha yarananiye wallahi. Hashize nk'icyumweru amubwiye ko hazaza abashyitsi azavanemo ingutiya z'ihirwe yambaye, ariko yarananiye. Ntabwo uba ureba ibyo wambaye. Cyane se mama mubona nambaye nabi, mama mugira ngo nambare gute? Oya, njye mba numva gutya, ariko ngomba kwambara nkikwiza nk'umukobwa w'umunyarwandakazi nyine. Njye ntabwo nabasha kwambara ubusa. Oya, ntabwo nabishobora. Ndumva n'abashyitsi banyu baje. Karibu. Muraho. Bite byawe? Bite gashiri mwa. Akamisira mwa. Yo baby. Bite se? Bamwifuza ifu. Kanice. Amafi yacu. Nika Aka gapeti akahe? Meze neza. None se ko umugore wawe bimeze gute? Barishimishije karahava. Keva mpatira ko twakishimishanya nk'abandi, gusa njye numvaga ibyo barimo bidakwiye umwari wiyubaha. Sikomeze ntunaniwe cyane. Ubwo wowe inzoga twari tumwe ntabwo wazibonye. Shamuranywa cyane mwabyinnye. Buriya nibwo buzima bwa Kigali, se umbwire ngo iki? Nkanywa kuri nka si njye nabonaga ntabwo, ariko disi najyaga kubona nkabona ni byiza. Ahubwo se mbwira, wumvaga wari utahaguruka ngo byibura unanyeganyege? Oya, ntabwo nabishobora, siko bira nabibasha. Iga bize gahoro gahoro. Reka nkubwire. Erega jyewe mu cyaro, biriya mu cyaro nta n'ibihaba. Si wageze i Kigali se? Si wageze i Kigali? Reka mbanze nkubwire. Reba uriya mujama mwaba muri kumwe nijoro. Urambwira ngo tubyine, noneho yankoragaho. Uzi amafaranga afite? Afite amafaranga no kurusha bariya bajama bose bari bazanye. Uravugisha ukuri? Avuye hanze ejo bundi. Uzi amadolari afite? Ngo reba telefone tuba dutunze. Nese bari akazi ngira? Ufite amatelefone. Uri aho ngaho ngo mu kazi ngo k'100,000, uriya yakwatsa akakwambika, akakugura telefone, akakumenya kuva ku musatsi kugera ku ino. Mugana ubundi bugiye mba ndi mu biki? Uzi noneho abakobwa b'i Kigali mba mbona basa neza, uzi noneho abo dukorana. Kuva kuri gikotori ujya ku mavuta mazima. Uretse uzi ko mu masegonda make natekereje ko kuba ntatunze phone nziza nk'abandi, ntakeye nk'abandi bari, ari uko ntishimana n'abasore nk'uko babigenza. Gusa iyo ubusi yabyaye igihomye. Kuva uwo munsi twatangiye kurya show. Kevin twaje gukundana, yewe bigera n'aho tuzajya turyamana, gusa urukundo rwe narubuze mu masegonda. Alo? Oui, chérie, gute? Umeze neza? Subiza ibintu byambayeho. Nyine muri iyi minsi numvaga ntameze neza. Ngura agatesite ndipima, none nasanze ntwite. No, ntabwo ibyo ari ibintu nakubeshya, nta wundi muhungu njya mbonana nawe atari wowe. Alo? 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 Fuck. Byaje kurangira no ku kazi banyirukanye, ubuzima buranga. Gusa byose biberaho kutwigisha, nyuma y'ibyago byose numvise ko ngomba kurwanirira ishyaka umwana wanjye, basi akazabaho ubuzima bwiza. Mu buzima uzirinde guca iya bugufi, wihe igihe, intego zawe uzazigeraho wirinda abagushuka.